ariko burya nta kintu cyoroshye nko kwica umuntu mu mutwe. Umuntu baramuhindura akaba igikoresho bakoresha uko bashaka, akaba nk'imashini. Niba umunyafurika yumva ko hano atari iwabo, ni umugenzi ujya mu ijuru, Afurika ntakeneye aho ari, ntakeneye kuhatunganya. Uyu munsi turi kumwe na Dr. Rusabagirishya, ntabwo bwa mbere tuganiriye, tuzi ko hari benshi bakunda ibiganiro bye. Uyu munsi mbere yuko wenda tujya mu bintu byinshi, Dr. nagira ngo turebe nka situation yo muri Chad. Perezida Idriss Déby aherutse kuraswa, aricwa. Ntabwo nshaka ko tubirebera mu ndorerwamo y'igihugu nka Chad, twabirebera mu ndorerwamo y'igihugu kiri muri Afurika, wenda tukaza kureba n'ahandi ingero nk'izo zabaye. Byabaye yaramaze gutsindira kuyobora Chad manda ya gatandatu, nyuma y'imyaka 30 yaramaze ayobora Chad. Ubwabyo haba ku butegetsi bwe, tukaza kurigera nawe no kwiherezo ryabwo, bivuze iki kuri Afurika, yari umuyobozi umeze gute mu ruhando rwa Afurika? Ibya Chad ntabwo twabirabira ku gihugu cya Chad. Chad ni colonie française, iri muri France Afrique. La politique de Papa France Afrique ni ibihugu 14 biyoborwa mu by'ukuri n'Ubufaransa. Perezida n'uwo bamushyiraho akaba n'abamukuraho, ariko urebye en général ntajya arenza une génération, ni 30 ans. Idrissa Déby yaramaze imyaka 30, yarabaye marshal. Uriya ni France imukuyeho, ntabwo ari abacadi bamukuyeho, kuko uri nawe yamushyizeho. Muribuka Idrissa Déby afata Chad. Chad ni igihugu cya kane mu bunini muri Afurika, yagifashe mu minsi 10 yonyine, yirukana Isenabre nawe yarashyizwe n'Abafaransa, birukana Ukuniwe Dey, kuko Ukuniwe Dey yaratangiye kugira amorasiyo na Gaddafi, bapfa bande dawuzu. Uriya rero ibintu bya Chad ntibimwirwe mubitindaho cyane, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu mukwiye kurebera no kuri Centre Afrique, birukana Bokassa bazana Dako, ni ibintu bizwi cyane mutakwirirwa munatindaho. Ni France Afrique, c'est la politique de Papa France Afrique. Ivuze ibintu nk'ibyo ngo ni Abafaransa bamukuyeho, hari umuntu wibaza se ko inkuru nasomye byegeranye numvise ivuga ko Marshal Idriss Déby yaguye ku rugamba, yishwe n'abarwanyi b'abanya-Chad. Umufaransa buri hehe ko nta musirikare w'Umufaransa wari uhari, ko nta babungabungaga amahoro bahari? Byagenze gute? Ubufaransa burijemo gute? Ibyo ni bimwe nababwiye kuva kera. Urebye stratégie z'abakolonisateur, umunyafrika bamuremye uko bashaka. Harimo bajya bavuga no mu makomanteri bavuga ati se umuntu arashukwa nk'umwana. Hari icyo bita infantiliser, kugira umuntu umwana, peu importe son âge. Abakolonisateur bagize abantu abana. Ntibigutangaze rero, uriya wamukuyeho ni umwirabura ariko ari Umufaransa atari we. None se Blaise Compaoré yica Sankara, wibwira ko ari Blaise Compaoré bamurashe Sankara? C'est une image qui a tiré, ariko ni Mitterrand, abantu bose barabizi, nawe yari yabivuze. Mitterrand wifashishije ikiganza cya Compaoré. Yes, yifata ikiganza cya Compaoré na Félix Houphouët-Boigny, kuko ni wari Papa de France Afrique muri Afurika, Houphouët-Boigny. N'abana bafukari, ibyo ngibyo rwose abantu bose barabizi. Uriya rero Sankara amaze gupfa, mbere yuko Sankara apfa gatoya, Mitterrand yize gusoma discours, aravuga ati iyo wumvise amagambo ya Sankara uradasinziriye. Ati so jeune, ati yumvise discours ze uradasinziriye. Ati byagenda gute hagize abandi baperezida muri Afurika bamwigana? Noneho mu kwikoraho asoma discours ya Addis Ababa munoyiwa, asaba ibindi bihugu kutishyura amadeni bafitiye imperialiste. Yayisomye discours le 29 juillet muri 1947. Le 15 octobre baramwica.
nyuma y'iyo disikuru donc presque 3 mois. None se hari umufaransa waje muri Burkina Faso kwica Sankara, washaka umufaransa aze muri Chad kwica Marshal? Kubera iki? Hari abandi bafaransa birabura. Bimwe nakubwiye ko abanyafrika atari bo. Abafaransa birabura bashobora kuhita yibaza ngo ese Idriss Déby kugira ngo bamukureho yari umuyobozi wari usigaye wenda adashyira imbere inyungu z'abafaransa? Yaratangiye kukritika nawe plutôt France CFA rya faranga ry'abantu. Ariko France CFA ni iki? Dusobanure neza France CFA, unatubwire igihombo ibihugu biri muri France Afrique biyifiteho ariko n'inyungu Ubufaransa buyifiteho. Yewe ibyo bintu narabivuze cyane, nari nzi ko abantu numvaga nibaza ko abantu bose babizi. Wasobanura gute igihugu ko gifite autonomie kitagira ifaranga? France CFA ikorwa n'Ubufaransa, ikorerwa Chamalières muri France, muri France nibo bayikora. Nababwiye kugira ngo bakore umuntu agukorera amafaranga burishyura 25% yayo. Noneho sayo gusa France CFA ugomba gusigayo 50% réserve légale muri Banque Centrale de la France, ntabwo ari muri Banque de l'Union Européenne. Banque Centrale de la France igomba gusigarana 50% y'amafaranga yakoreye biriya bihugu 14. Enfin ni 15 bishyizemo na Iredo. Abaye 75? Abaye 75. Igihugu kikaza 25. Noneho ayo 25 probablement urumve ko nta kwira nta satisfize igihugu cya gihugu gisubira gusaba ideni muri France, kigasaba ideni mu yacyo kandi kikagishyura avec intérêt. Yego ntigifite uburenganzira bwo kujya gusaba ahandi. Noneho passe le matin France muri ya dépôt iya deposa mu ma institution financière akungukira France, inyungu yungutse ntabwo iza muri biriya bihugu, ijya muri France. France Afrique ntimushobora kubyumva, biteye agahinda. Hanyuma rero uvuze ko yaratangiye nyine gukritika, ariko umuntu yakwibaza ati se kuki abafaransa bakuraho Idriss Déby hanyuma bagashyiraho umuhungu we? Kuko kugeza ubu ngubu umuhungu we nahoze nkurikira abo mu bwoko bwa nyakwigendera Idriss Déby n'ubundi niwe wayoboraga igihugu, wasanga harimo babyara n'uriya mutwe w'inyeshyamba bavuga ko ariho wamuhitanye, n'ubundi urimo abantu muri famiye ze za hafi, babyara be, abicwa n'abandi, ubona ko ari umuryango n'undi wa Idriss Déby. Ariko kandi mu bo hafi wari ukuriye ingabo zarindaga perezida Idriss Déby, ubu ngubu niwe uyoboye iriya conseil y'abasirikare ari kuyobora igihugu, muri make ubu niwe uyoboye Chad. None se ko nawe yari umuntu uri hafi ya se ndetse yakoraga wenda cyangwa se agiye no gukomeza gukora mu nyungu za se, abafaransa byabamarira iki gukuraho Idriss Déby bagashyiraho umuhungu? Abafaransa ntabwo ari ibintu baba bakoze uyu munsi cyangwa bakoze umwaka umwe. Uri umuntu bashyiraho baba bamuprepaye kuva agitangira kwiga university. Rimwe na rimwe agitangira kwiga na primaire nka Libongo, bamutangiye akirakana bakamuprepara bakamugira uwabo, buriya asa nkaho atakiri umuhungu wa Idriss Déby. Noneho ibintu bitari, je dirais, bitari officiel cyane. Idriss Déby yarongoye umukobwa wa uriya mu perezida wahoze muri Sudan du Nord, al-Bashir. Uriya mu perezida wo muri Sudan du Nord ntabwo yigeze agira amorasiyo meza n'umunsi n'umwe na l'Occident. Idriss Déby niwe deja yatangiye kugira agatache noir kuri Occident, kuko uribuka yigeze kubakwa uruganda bakeka ko ari urw'amarume nucléaire, bararubombarida ari farumasi, abanyamerika bararusenya. Abanyamerika n'abafaransa sont des alliés, nuko batandukanye. None kuva kiriya gihe no batangiye gutegura umuntu uzakuraho Idriss Déby lentement. Peut-être c'est son fils
kuko ntabwo agiyeho niba atari bamushyizeho ntibigutangaze ntabwo yamaraho icyumweru. Umuntu akahita yibaza ati se babiteguye umuhungu wese ubwo abifitemo uruhare cyangwa se ntabwo umuhungu bamwangishije se ese arabizi yuko ise yishwe n'Ubufaransa? Ndagira ngo ubwo tubanze tumenye ese ibikorerwa Afurika cyangwa ibihugu bya Afurika abanyafurika twe tubikorerwa tuba twabimenye. Nk'umuhungu wa Idriss Deby arabizi ko ise yakuweho n'Abafaransa kandi nawe akaba agiye gukora mu nyungu z'Abafaransa. Ariko burya nta kintu cyoroshye nko kwica umuntu mu mutwe. Umuntu baramuhindura akaba igikoresho bakoresha uko bashaka, akaba nk'imashini. Buriya ibyo akora byose ntabwo ari we, arumva akora ibintu bizima. Baramwumvisha yuko igihugu cye cyari kigiye kubacika, ati aho kugira ngo kibacike, aho kuko papa wawe akamwereka ibintu byinshi bakumva ahubwo agiye gusova situation. Blaise Compaoré yari inshuti ya Sankara cyane, yajyaga agenda bakajyama no ku gitanda kimwe, bariganye mu mashuri yose. Yamwitaga son frère adoptif, na famille yari umuntu w'inshuti cyane, baca kuri uwo nyine akaba ari we bakuteza kuca kuri uriya muhungu wa Idrissa Deby. Nta gitangaje kirimo. Nuriya nari Bongo ajya gupfa ntabwo we yarazi kuba prepare ya muhungu we, yashatse kutamuha heritage nkuko bigomba, ariko Ubufaransa bubijyamo byose bubiha uriya muhungu. Umva ahita yumva yuko ari ababyeyi be ba mbere. Nuriya yasangaga France ari papa we gusumba son papa biologique. Ibi bintu ubyumvise ushobora guhita wibaza uti ibihugu bya Afurika tuvuga ko bifite demokarasi, ubutegetsi bwabyo bushyirwaho n'abaturage bakitorera, tukabona amatora yabaye. Igisobanuro cya demokarasi bakatubwira ko ari ubutegetsi bushyirwaho n'abaturage bugakorera abaturage kandi bushobora no kubonwa n'abaturage, bukora mu nyungu z'abaturage. Hanyuma ukibaza ngo ese muri Afurika demokarasi ntabwo ihari? Ngwanya icyo ni cyagikwiye no kuba ikibazo, kuko ni ibintu bigaragara. Buri umuntu akubeshya ikintu, icyo nabwiye ko umuntu yononekana umutwe, akubeshya ikintu kandi ukibona kandi ukaguma ukemera ko ari ukuri. Ni gute wavuga ubutegetsi ubwo turi kuri ibyo bihugu bya France Afrique? Ni ibihugu nasuye mu byinshi. Ni gute bavuga ngo igihugu ngo leta irakorera abaturage ngo bari muri demokarasi, ugasanga abaturage bose barakennye mu gihugu gikize, nta n'umwe ukize, kandi baba babibona ko ubutunzi bw'igihugu abaturage barabona. Niba amakamyo ariko arapakira imbaho bangi, amakamyo azitwara babona ibiti, amavurimo y'ibiti bajyanye kuri polo ya Douala bababona. Niba amakamyo, niba peteroli bariko baracukura peteroli muri Gabon, abagabone babibona. Barabizi ko igihugu cyabo gikize ariko barakennye. None se avuga ngo ubutegetsi burakorera abaturage gute? Nabarabwiye ko nta demokarasi iriho muri Afurika, nta ihari. Ngo abaturage ngo ayo matora uvuga, ninde wakubwiye ko abaturage baba batoye? Ariko tubona polls, tukabona dusanduku tw'amatora, bakabarura amajwi, abanyamahanga bahari akenshi bari indorerezi. Bari abanyamahanga baza gukora iki? Bavuga ko ari indorerezi zireba process y'amatora uko igenda. Bari bumva hari namwe bavuga ati amatora yagenze nabi. Si opposition ibivuga gusa. Babaje gukora iki? Bo abafite ibindi bagenza kuneka kureba iby'iwabo, kuko ni iby'iwabo, ntabwo ari iby'Abanyafurika. Igihugu cyabo baza ku nyungu zabo, kureba guhagararira inyungu zabo, bari ukuntu bakora ko nakazi kabo. Niba bagomba guha raporo amareta y'iwabo, ni ibihugu byabo, na amareta y'iwabo akorera hano.
ariko demokarasi sinzi igituma mu kibyemera ko Afurika ifite demokarasi. Afurika ifite demokarasi, ayo matora yaziriki kubera iki abanyafurika bumva yuko badashobora gukora ikintu. Muravuga ngo si abana, hari igihe bavuga ngo si ngo baratubeshya ngo turi abana. None se niba utari umwana kubera iki ndaguhamagara umuntu ngo aza kurebera mu rugo iwawe, ufite ikintu ushaka gukora mu rugo iwawe, ko amatora si n'intambara, ukajya guhamagara abantu ngo baze barebe, we ntiwabyikorera wenyine? Nzi mvuga ko Afurika ari infantilize, ko mutabyemera. Ndavuga ko Afurika ari abana, ntimubyemere. Reka turebe ko icyo ngicyo kijyanye n'abaperezida ba Afurika abakoze ibyaha by'intambara n'ibindi byibasiye inyokomuntu dusanga baburanishwa Lahe mu gihugu cy'Ubuholandi. Ngira ngo umushinjacyaha mukuru w'uru rukiko ni umunyafurika. Umuntu akibaza se kuki tubona ruriya rukiko ruza rugahindukira urukiko umushinjacyaha w'umunyafurika, uyu urukiko ruri mu Buholandi, tutarabona Amerika ibazwa nk'umuperezida wa Amerika yitaba ngo ajye kubazwa wenda ibyo yakoze muri Iraq, tutarabona wenda undi muntu wese muri Oxida ajya kubazwa ibyaha yakoze, tukabona ruri mu Buholandi ruburanisha abanyafurika, umushinjacyaha n'umunyafurika. Icyo kintu gisobanuye iki? Nibyo nimwe nakubwiye. None se ndavuga ko umunyafurika uriya avuka muri Afurika arirabura, ndavuga ko umunyafurika uvuka muri Afurika umwirabura, nta nubwo wenda tuzi ko nta gihugu tuzi yakuze akorera. Umunyafurika senepadi ko ari umwirabura muri Afurika. Narabwiye ko baremye abazungu baremye umunyafurika utari umunyafurika. L'Afrique sans Afrique. Afurika bo iturwe n'abantu batari abanyafurika, c'est ça? Birabure ko atari abanyafurika. Bene bari abantu basimbita abanyafurika. Muri bamwita umunyafurika uhereye hehe? Umunyafurika ntiyakwemera kujya gutegeka ruya rukiko, ntiyagukundira. Ese ubona nko kuba baruhaye nyine uwo wise ni umuntu baba baprepaye, ni umuntu wabo baba baprepaye, baba bamuzi. Ntabwo baruha uwo ari we wese. Ubundi Afurika ni mwe njya nkubwira ibaye igize neza nka biriya byose yabyanga. Ntacyo birasi bya Afurika. Afurika yagira ibyayo, biriya ntabwo biteye isoni kubona Afurika igomba gufatirwa ingamba n'abandi bantu. Hanyuma bavuga ngo ndavuga ngo abanyafurika barabeshywa ngo nkaho ari abana, ngo kubeshywa cyo si ikibazo. N'abana nyine kuba umwana kugira imyaka mike. Hariho maturité morale ya physique na morale, ntayo bafite iyo ngiyo. Hari akantu mu Kinyarwanda bita igwingiza myumvire. Voilà, ni correct. Niryo ritumaze. Twarivamo gute? Mu kwimenya. Icyo cya mbere njya mbabwira, ifo kwimenya. Nta kindi kintu cyabigukuramo, ifo kubimenya. Ntabyo bazi, nicyo kibazo. Kubimenya byatuma kuko ntabwo wamenya ngo bisporte kubigumana. Iyo ugize Imana twese byatubayeho, sibyo? Nanjye nabaye mu bazungu, nabanye nabo, nkumva ndifite complexe yo kumwirabura, ariko uko bamenya, kubibona, uko wiga biology ukasanga abantu turi kimwe mu by'ukuri, ntacyo bakurusha, murigana ntibakurusha, ukahita ubona systeme bakoresheje yakugwingije. Iyo ubimenye kubivamo biroroshye cyane, nawe ubwawe ubimenye kubivamo biroroshye cyane. Ariko ikibazo ni ukubimenya. Nk'ibi tuvuga, hari n'umuntu ukumva uri umusazi ahubwo. Ubimenya hari hashize kingana iki? Navuga ngo wari umaze kuba kompi ku rwego rungana gute? Nari ndangije kwiga, nari ndangije gukora maîtrise muri Sciences Po. Hari aho bihuriye wenda n'ibyo wigaga kugira ngo ibyo wize wenda bitume ukora analyse uze kugereranya, kuko ngira ngo hari icyo gihe wigaga wabanje muri 3 nabanje agronomy. Ibyo bintu agronomy nyirangije ntabyo narinzi pe, ibyo ngibyo ntabyo wari biziye, narinzi amasiyansi asanzwe, watubura umusaruro w'ibikomoka ku matungo. Ariko nabyo icyo byamfashe muri agronomy nuko nzi ko biologiquement naho dutaniye n'abari abantu, uretse pigmentation naho dutaniye n'abazungu.
noneho nkabona barangije abazungu benshi muri agronomi, nigishijwe n'abafaransa benshi, nkabona harimo n'abatari, nkabona narabonye n'abatazi ubwenge, n'abatari kompeta, narabonye n'abo turusha twese. Noneho wari uvuze uti ibyo wize, ahubwo ibyo ntize nibyo byatumye mbamenya, kuko ibyo bakwigisha ni ibintu bituma utabamenya. Nkuko nk'ibi ujya unganiriza tuvuga, ni ibintu mutaziga mu ishuri n'umunsi n'umwe udakoze amarushereshe. Ibintu batwigisha usanga byose baragiye batubeshya, batwigisha histoire ipfuye itari yo, tumenya yuko ari abantu bahambaye. Naraguhaye ama example y'ukuntu bagiye batubwira ngo Conference de Berlin yagabanije Afurika, hari ukuntu bagenda bikuraho amakosa, bakakubwira yuko tuvuze nk'ibintu by'ubucakara, babwira ngo abirabura bagurishaga abandi birabura, donc bo sibo bashaka kudedouana conscience yabo. Utikureye amarusherishe nk'ubu muri icyo gitabo nariko ndasoma, mbonye ibintu bakoze muri Cameroon, abafaransa ibintu bakoze muri Cameroon ntibashaka ko hari n'umuntu bimenya. Tugira imana twebwe ko habaho rivalite, nabo bagasubiranamo kubera Afurika baba bayirwanira. Nk'ubwo Cameroon ni ibihugu bitatu byarayikolonije, abafaransa nibo icyo gihe muri France Afrique ishaka independence, n'abafaransa bishe abantu benshi cyane muri Cameroon, benshi cyane, nushaka nzagutiza igitabo rero. Abongereza nibo bakoze iriya raporo, abafaransa ntibashaka ko binasohoka. Noneho wowe uri umusherisheri uraprofita ugasoma ibyo abanzi babo sinavuga ko ari abanzi, ni rivalite entre frères banditse. Batwigisha guhitirira yamaze abayahudi, sibyo? Bakubwira 6,000,000, abandi bavuga 5,000,000. Ntigeze bavuga ko harimo abirabura muri abantu bita 6,000,000 z'abayahudi. Iz'abayahudi wasanga ni nkeya cyane. Ntibabwiye ko harimo abatsigane, ntibabwiye ko harimo abatemoye de Jehova, ntibabwiye ko harimo abahomosexuels, ntibabwiye ko harimo les handicapés mentaux et physiques. Bose bavuga ngo ni abayahudi, ngo 6,000,000. 6,000,000 z'abayahudi zari kuva hehe? Ariko ntibigeze bakubwira ko Leopold yishe 10,000,000 muri Congo. Ntabyo bigeze bakubwira, kuko yishe abirabura. Nyavuga iriya ntambara mu isi yose babwira ko yatangiye muri 1939, siko babwira, igarangira muri 1955. Kandi muri 1935 Mussolini yari ateye Ethiopia, yica abantu muri Ethiopia, Aba-Ethiopia batari bakeya kuri Haile Selassie. Intambara yakomereje aho ngaho, ariko bakubwira ko yatangiye muri 1939 kandi bakayita mondial. Ikimbabaza cy'Abanyafurika mukayita mondial nama, ni ukuvuga yuko igihugu cyo muri Afurika ni kimwe monde yabo. Mondial mwaretse ikabi yabo bihanyukute. Ahubwo nge ntabwo njya bisobanukirwa. Mperutse kujya mu karere ka Rubavu, banyereka ngo hari ibisigisigi by'abantu byahabereye intambara y'isi yose. Nkibaza ariko ko tuzi intambara ku bami bagiye batujye kurwana mu bihe bitandukanye, intambara y'isi yose abanyarwanda hari ubwo bayirwaniye mu Rwanda gute, byari byagenze gute? Nkumva ntabwo ndi kubisobanukirwa, ariko bakubwira ati hari ibisigisigi by'abantu bayirwanye. Ibyo bintu gute bayirwanye intambara y'isi yose? Yego, ngo ufite ngo ni igihe n'abanyarwanda barekirise, babaye rekirite n'Abadage kugira ngo barwanye Ababiligi. Noneho Ababiligi barwanye Abadage mu ntambara ya mbere. Yego. Ukibaza se niba ari Ububiligi n'Ubudage ibyabo bagiranyemo izo conflict, biba u Rwanda rujemo gute? Ubundi ntabwo byagombye kuba, kuko nta nubwo Ububiligi bwagiranye ibibazo n'Ubudage, yari coalition. Iriya ntambara ya mbere Ububiligi bwari netre, ntibwanarwanaga buriya, bwari netre kuko Ububiligi se bwari bumaze imyaka ingahe bubayeho, cyane se bwari bwabeho ahubwo, ariko ni y'Abaholande n'Ubufaransa bwarabukolonije. Kiragiye Ububiligi ntibwari bwabeho mu ntambara ya mbere, donc bwari netre. Ariko rero hari ikintu bitanibaza ku kintu bitagukoloniza. Ububiligi bwarakolonijwe, Amerika yarakolonijwe, yabaye colonie anglaise, Indi yarakolonije, Brazil uko byakolonijwe, kibisigisigi by'ubukoloni bitakiri nk'uko twebwe bimeze muri Afurika. Ugize neza kumbaza icyo kibazo, ugize neza pe. Icyo kibazo abantu benshi ntibakibaza, kuko igituma muze kugize neza ko hari uwambwiye
wari wambwiye ngo se ngo Afurika ngo ifite ibibazo ngo nibyitera ngo kuko n'ibindi bihugu byarakolonijwe biva mu bukoloni. Mubwire igituma ibyo bihugu bize byarakolonijwe na India yarakolonijwe, Brazil yarakolonijwe, byarakolonijwe biperida ekonomi yabyo kuko abakoloni bashakaga ekonomi y'ibyo bihugu. Munazi ko ama-industrie y'Ubuhinde Abongereza bayashenye bakubaka yayo, Brazil irakolonizwa, Amerika irakolonizwa, hagenda ekonomi gusa. Afurika yakolonijwe mu buryo bwihariye. Afurika no seulement batwaye ekonomi, batwaye n'umuco wabo. No, Afurika yataye ekonomi itana umuco. Ekonomi iri facilement récupérable, ariko umuco ntabwo biri facile ku récupérer. Nicyo kibazo. Narabwiye ushize utaye umuco atora ico. Afurika yatoye ico. Kugira ngo récupérer biragoye kuko birasaba byakugora kugira ngo ukure Afurika mu muco yahawe n'abazungu ku ngufu, bikaza kugeraho bikamenyera. Par exemple, Afurika niyo ifite amadini menshi, amadini atari ayayo. Niba umunyafurika yumva ko hano atari iwabo, ni umugenzi ujya mu ijuru, Afurika ntakeneye aho ari, ntakeneye kuhatunganya kuko ahari akanya gatoya, aho azaba ubuzima bwe bwose ni mu ijuru. Afurika aho uri nta gaciro ugomba kubaha, agaciro ugaha aho uzajya nyuma y'ubu buzima. Noneho ikibabaza nuko ababikubwira baratunganya iwabo, ahubwo bafate n'ibyawe bajye kubitunganyisha iwabo, bagira ubuzima bwiza aho bari, ariko wowe bakwereka yuko reka kwirwita umwanya ahangaha uri umushyitsi. Yes. Ari nabo bigisha mu ayo madini uri kuvuga yuko uri umushyitsi, cy'ubukire no gukira bizakubuza kujya mu ijuru. Uri umushyitsi. Yerusalemu nshya iri mu ijuru. Yego. Ibyo rero nk'ibyo mbikubwiye, kugira ngo uko mbibona we sinzi ko ari kwibona, kugira ngo abanyafurika bibavemo biragoye. Igituma bigoye nuko batabibona. Nk'ubu Vatican, ubukungu Vatican ifite yatunga Afurika imyaka 500 ibugurishije. Kandi ubukungu Vatican ufite murabizi byose nibyo muri mercantilisme, na amabuye bakuraga muri Afurika kuva niwe yatangije ubucakara. Ubucakara bwabaye déclenché, ngira ngo murabizi. Umuntu wa déclenché ubucakara officiellement Papa Nicolas V. Nkubwire itariki. Le 8 janvier 1454. Itariki 8 z'ukwa mbere mu 1454 niwe yandikiye Alfonso umwami wa Portugal, amubwira ati mugende mufate Afurika, mufate ibyo batunze, mufate ibyo ku butaka no munsi y'ubutaka, nabo mubafate mubagire abacakara ubuziraherezo. Ati uko ce sont les ennemis de Christ. Donc nta kindi bashakaga. Babonye muri Afurika hari amazahabu, hari iki, babijyana barunda Vatican. Ubu umunyafurika usanga mufite leta zibiri. Ufite leta igutunze, ukagira na leta utunze. Urabyumva? Ufite leta utunze, ufite leta ya Vatican ikuyobora, utunze, utura buri munsi. Ukagira na leta yawe igutunze, rimwe na rimwe udaha agaciro par rapport ya leta utunze. Yes. Abantu benshi gutanga imisoro biragorana, kuruta gutanga icya 10 n'amaturo cyane. Akabasha no gufata ideni kugira ngo atange icya 10 n'amaturo, ariko kwishyura umusoro uzubaka umuhanda bikaba ikibazo. Ahubwo akawutanga rimwe na rimwe akanabuyiba cyanya akawutanga atanishimye, ariko amaturo atanga yishimye cyane. Ndabizi abanyamadini baraza kunuka. Hanyuma hari umuco cyangwa se sinzi buvuge, sinzi uburyo ndi bubyita, ariko wenda nibisobanurira byumva. Hari uburyo, hari ibintu bavuze byuko abenshi muri twe tutarabirabura cyangwa se tutari abanyafurika, bihita bituma ntekereza akantu kuko ahantu bari kubona Dr. Rusukwasa arirabura,
ariko ubu ngubu ngo yiboneye miliyoni 60 ahantu yavuga ati nsigaye ndi umuzungu. Nsigaye ndi umuzungu, ari n'umuhanzi wabiri ati nsigaye nitwa Pato, nsigaye ndi umuzungu. Urubundi rwahindutse, ariko kugira ngo umuntu ukomeye asigaye ari umuzungu ko yabonye amafaranga. Tukagira gahunda dupanga, nazubahiriza ntigewe nkora nk'abazungu, nubahiriza igihe nkora nk'abazungu. Ibyo bintu byaje gute kuki biducengeramo kumva yuko icyiza ari cy'abazungu? Si byose nakubwiye. Abazungu bakuremye ukuntu wumva ko utari wewe, utashobora kubaho batariho. Ni cya kintu yakubwiye, ni ya ndwara, c'est une maladie psychiatrique, ni syndrome de maladie, ni syndrome post-traumatique. Ibyo rero ikibazo uko bivuze ni uko bivuga we ntazi yuko mu by'ukuri arwaye. Aravuga ati nsigaye nkora nk'abazungu, akumva biramushimije kuko yabaye nk'umuzungu, akumva ko umuzungu nibwo umuntu bwonyine. Nicyo nakubwiye ko ari ikibazo kugira ngo babemo igihe batarabimenya. Nk'ubwo kunahoze tuganira kare, hari ibintu abazungu batwereka yuko bigomba kubaho ari amakosa y'iwacu, kandi ibyo twebwe mu by'ukuri tutari tubikeneye. Hari ibintu byinshi twe Afurika itari ikeneye, abazungu bo bari babikeneye, bakumva ko n'ubutabikora ugomba gukora nkabo, urakora nk'umuntu mutari muri meme condition. Kubera iki? Ntabwo kubayeho ariko ngomba kubaho, kandi nta kibazo, ntacyo byabitwaye. Ariko ikibazo ni ukutimenya, ngashaka kubaho kandi turi muri meme condition, n'ubwo ubuzima bwawe simbukeneye ibiri kuravuga. Ibyo urabibona, abantu ntabwo abanyafurika bari bakeneye urumogi, ntibari bakeneye homosexualité, nabyo ni ibintu batari bakeneye, ariko kubera kwigana abazungu ibyo bakora, kuko wabafasheho modele. Umuzungu akweretse ko ari we muntu muzima, ugomba kumufataho modele. Bidakenewe, ni ukuba ko wowe ntukiri wa wundi. Umunyafurika ntakiri umunyafurika, afite undi muntu yigiraho kumera nkawe, kandi uwo muntu washatse kuba modele we ntashaka kuba nkawe 100%, ashaka kuba uko uba uko ashaka. Nicyo kibazo rero.